bene data nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo kandi nkomeza kwifuriza ngo amahoro w'Uwiteka atanga akomeza abane namwe. Twongeye gushimira Imana duhaye umunyemezi wo kongera kumva ijambo ry'Imana ritambuka mu kiganiro hari ibyiringiro. Ni ikiganiro bigezweho nanjye Ineza John. Hashimwe data twese wongeye kugendera uyu mwanya ntacyo twatanze ahubwo ni imbabazi ntukongeye kugirirwa Uwiteka na beherwe icyubahiro. Reka tubanze dusenge Imana n'ubundi hanyuma tuze tuganira ijambo ry'Imana. Turagushimiye Mana yacu, tugushimiye yuko uri mwiza kandi tugushimiye yuko ntawe uhwanye nawe mu kugira neza mukunzi mwiza. Ushimiye kugira Imana twongeye kubona kwa imbere kugira ngo twongeye twumve ijambo ryawe. Nuhabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Ngwino rero n'umuntu wongere tuganirize muri kano kanya, nanjye reka ntaba ryo guhinduke mikoro yawe mu izina rya Yesu. Wongere uganirize ubwoko bwawe. Urakoze bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ikaze muri kino kiganiro, reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. Turaze kuba dusoma ibice 19, turasoma umurongo wa 28 ndetse na 29. Haranditse ngo Yesu arabasubiza ati, ndababwira ukuri yuko mwebwe abankurikiye mu gihe cyo guhindura byose ngo bibe bishya, ubwo umwana w'umuntu azicara ku ntebe y'icyubahiro cye, namwe muzicara ku ntebe 12 mucire imiryango 12 ya Isirayeli imanza. Umuntu wese wasize urugo cyangwa bene se cyangwa bashiki be cyangwa se cyangwa nyina cyangwa abana cyangwa amasambu kubw'izina ryanjye azahabwa ibiruta inshuro 100 kandi azaragwa n'ubugingo buhoraho. Uwiteka nashimwe kandi nahabwa icyubahiro kugira ijambo. Twumvise muri kano kanya turacyaganira ku mahame 7 agenga umukristo. Turimo turebera hamwe ihame rya 5 ryitwa gutegereza no kwihangana. Uwiteka nahimbazwe cyane. Birakwiye ko tubaho dutegereza kuko hari ijambo bajya bakunda kuvuga ngo iby'Imana biribwa n'abarambije ngo abarambiwe batashye. Rero birasaba ko niba ushaka kurya iby'Imana tegereza isaha y'Imana, wishingira ku isaha yawe kuko isaha yawe ntaho ihuriye n'isaha y'Imana. Uwiteka nahimbazwe cyane. Amagambo dusomye ni igihe kimwe usomye hehe ku murongo wa 27 baravuga ngo maze Petero aramubaza ati, dore twebwe ko twasize byose tukagukurikira none se tuzamera dute? Iki igihe kimwe hari habaye kubaza Yesu ibibazo bimwe bitandukanye, cyangwa se abigishwa bashaka kumenya amaherezo yabo yo gukurikira Yesu, cyane ko bari baziranye. Navuga ngo bari bazi ko ukuntu batekerezaga Yesu babonaga ari nk'umuntu usanzwe, kubera yuko bari abanaga ahantu hose. Kandi ikintu gitangaje ni uko Bibiliya ivuga ko yambaraga ikanzu imwe, mu yandi magambo ntabwo yigeze agira indi myenda yo guhindura. Hanyuma Petero agira amasiko kugira ngo amenye amaherezo yabo, niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Hanyuma Yesu aturuma amagambo ku murongo wa 28 aravuga ngo Yesu arabasubiza ati, ndababwira ukuri yuko mwebwe abankurikiye mu gihe cyo guhindura byose ngo bibe bishya, ubwo umwana w'umuntu azicara ku ntebe y'icyubahiro cye, namwe muzicara ku ntebe 12 mucire imiryango 12 ya Isirayeli imanza. Ijambo kuri murongo wa 28 ririmo rikomeye nuko Yesu avuze ngo ndababwira ukuri yuko mwebwe abankurikiye mu gihe iki gihe cyo guhindura. Nijya najya ngo dusenge tugana gatoya, iki gihe ntabwo ari igihe cy'intumwa zatekerezaga, ahubwo ni igihe Yesu wewe yavuze ngo mu gihe, nuvuga ngo igihe runaka nikimara kugera cyo guhindurwa kugira ngo byose bibe bishya, nibwo muzabasha kubona izi ngororano. Ariko ababwira indi jambo rikomeye ngo mukiri mu isi hari umugisha muzahabwa, ariko uyu mugisha nawo uzaza mwihanganye mwakomeje gutegereza. Uwiteka ntabwo icyubahiro bivuga ngo hari igihe cy'uko Imana yemera ko ibisubizo biza ku buzima bwawe, hariho n'igihe ibona ko kitari ngombwa ikaba ifatiriye ibisubizo byawe. Rero kugira ngo ubashe kubona iby'Imana cyangwa se ubashe kubona gutabarwa n'Imana, ni uko utegereza igihe cy'Imana. Nk'uko hano Yesu yababwiye ngo igihe cyo guhindurwa kugira ngo byose bibe bishya nikigera, ni ukuvuga ngo hari ubwo bishobora kuba kitaragera, hanyuma ugakomeza gutegereza ndetse ugakomeza no kwihangana. Mwene data rero icyo usabwa cyangwa icyo usabwa ni uko dukomeza gutegereza isaha y'Imana. Ndashimira Imana yuko burya ijya idutekerezaho ku manywa na nijoro, ikadutekerezaho umunsi ku munsi, kandi niyo ibizi ibidukwiriye. Bijya bibaho ukumva wacitse intege, ubwo wenda ugasengera ikintu ukumva usa nkaho wenda warambiwe, ariko muri icyo gihe urambiwe Imana ikaza igakora igitangaza ukuntu cya kintu kirabaye. Ni hamwe biri ngo aho imbaraga zacu zirangiriye niho izi Imana zitangirira. Bivuga yuko icyo dusabwa ni
gutegereza igihe cy'Imana ndetse tukagitegereza twihanganye kandi tukagitegereza dukiranuka Uwiteka nahabwa icyo rumwe ngo 29 bavuze ngo umuntu wese wasize urugo cyangwa se cyangwa bene se cyangwa bashikibe cyangwa se cyangwa nyina cyangwa abana cyangwa amasambu kubw'izina ryanjye azahabwa ibiruta ishuri jana kandi azaragwa ubugingo buhoraho. Uyu muntu uzahabwa bino bintu ni umuntu wahaye ibyo yasize hanyuma yiyemeza gukurikira Kristo, yiyemeza kwihangana, yiyemeza gutegereza igihe cya Kristo. Uyu muntu udashaka kugira ngo yicire inzira mu gihe abandi baba barimo barwana bicira inzira bakavuga ngo ngiye kubahisha Kristo, uyu muntu niwe utegereje ishuri jana. Imana tugire neza cyane rero kugira ngo ubashe kubona ishuri jana cyangwa se ubashe kubona ibyiza cyangwa se umugisha w'Imana ukiri mu isi no gutegereza igihe cy'Imana no gukomeza kwikiranukira ugategereza wihanganye ugategereza ukomeza gukiranukira Imana muri byose kuko nibyo Imana dushakaho bene data Uwiteka dufashe cyane. Uyu muntu wasize ibi bintu byose niwe uzahabwa izishuri jana hanyuma ikindi kintu gikomeye ngo afite numurage w'ubugingo buhoraho. Bivuga ngo rero uyu muntu ufite ubugingo buhoraho ni wa wundi n'ubundi ukomeza kwihanga no ukomeza gutegereza igihe cy'Imana ni wa wundi ukomeza gukiranukira Imana ni wa wundi uhura n'ibihe bikomeye ariko akabyitwaramo ari ukugira akabisohokamo abisohokanamo gukiranuka akabyinjira namo gukiranuka kandi akabisohoka kana mukiranuka Uwiteka dufashe cyane. Uyu muntu niwe ufite umurage w'ubugingo ntabwo bifitwe n'abantu bitwa abakristo ahubwo bifitwe n'abantu bamaze gusobanukirwa ubukristo icyo ari cyo. Uwiteka dufashe kandi tugereza cyane kuko umukristo akwitwa iyo zina gusa umukristo ntabwo bihagije ahubwo bikorwa biva muri bwa bukristo bwawe nibyo bifite agaciro cyane kandi nabyo bigira by'umumaro mu maso y'Imana. Imana dufashe cyane rero mwene data nakwifuriza kugira ngo ukomeze wihangane kandi utegereze isaha y'Imana irahari. Isaha y'Imana ntabwo igize ihagarara, isaha y'Imana iracyabara bivuga ngo igihe Imana yateguye mu gihe gikwiriye Imana izakora. Uwiteka adufashe cyane. Reka dusengera n'ubundi kugira ijambo twumvise hanyuma umwuka wera w'Imana arusheho kudusobanura kuko niwe uzi ibikwiriye imitima yacu muri kano kanya. Gusa ndamushimira yuko ajya abasha guhaza kwifuza kwacu kandi nanjye ndakwifuza kugira ngo muri kano kanya akugendere kandi akuganirize hanyuma haze kwifuza kwawe mu izina rya Yesu. Mana turagushimiye kugira ijambo duhaye muri kano kanya ndakwinginze kugira ngo reka n'ubundi akomeze kuba kuduha kuba mu gihe mwami wanjye mwiza gikwiriye uduhe kugira ngo tubashe kuguma mu mwanya ukwiriye mwami Imana mu izina rya Yesu kugira ngo tubashe gukora ibigukwiriye kandi biguhesha icyubahiro mu izina rya Yesu. Buri munsi wese usubira ijambo muri kano kanya reka umushoboze Imana kwihangana kumushoboze gutegereza Imana nziza arusheho kuba igikoresho cyawe buri munsi ndetse naho ari hose byiringiro bizima. Reka imbaraga z'Imana zikomeze zigwire mu bwoko bwawe kandi ukomeze wiheshe icyubahiro muri byose. Urakoze ndagushimiye bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe, umugisha Uwiteka atanga ukomeze iwe mu buzima bwanyu. Mwakoze gukurikira ikiganiro hari ibyiringiro ni ikiganiro bigezweho nanjye ineza cyane. Ndabifuriza umugisha w'Imana, mukomeze mugubwe neza kandi mukomeze mubone kugira neza kw'Imana kuza mu buzima bwanyu hanyuma kandi Imana ihe umugisha mufate mu mugasenga musengera umurimo namwe musangize abandi buno butumwa bwiza. Imana aho ikomeze ibagire neza muri byose. Ndabifuriza umugisha w'Imana. Shalom shalom.